Papa, Yesu we. Ese ni inzara? Mu buzima. Umbabarire ko mbivuze. Nta nzara afite. Oya, none Nta nzara tuzi ko afite. kuko yaba ari inzara. Afite Ni nani? Dayimoni yaryo. Abadeperi bazavuga ngo Niba ari nyiri wasajya, niba ari iki? Afite dayimoni. Ni nyiri wasajya. Noneho ngo barangiza sha, turi guseka ariko biri sérieux. Nuko bakecura, abazita abakecuru. Ni ukuri turi guseka, ariko ni ukuri umuzimu baramukecura bakamukura. Urumva umuzimu atarafata mu isafuriya, ariko yewe, ariko niko pa umuzimu agufata mu isafuriya wowe. Ni ukuri Yesu, ko turaseka ariko yewe noneho ndatangaye. Njyewe nari nziga ngo umuntu ugira ubwanza n'umugore, naho umuzimu gufata mu isafuriya mu gafuka k'isima, uri umupapa mukuru. Ni ukuri ndababaye cyane, sibyo? Nubwo turi guseka gutya, ni ukuri birababaje. Bamaraga guteka inyama, ntibageze iriya hirya, barariye, bararangije, baranduye, izasigaye abazi umubare wazo. Arazirota. Mu izina rya Yesu. Niko pa ujya Namwe murebe ikiro. Mwana we, ariko Murebe ikiro c'inyama. Siga tuvugishe ukuri, ikiro c'inyama, n'abamama bazi batubwire ikiro c'inyama. Umuntu ufite abana batatu, akaba n'umugore, akagira n'umukozi, sibyo? Ngo ikiro c'inyama, ngo zirariwe, ngo zirasigaye, ngo mu gitondo bakavuga ngo bamucumbire, bazane izindi nyama, izindi mboga. Mbese za nyama ziri hehe? Ngo ndabizi hari inyama zitatu. Ariko yewe. God forbid, fire! Fire, fire, fire! Mu Fire! izina Fire! rya Yesu. Fire! Yesu we! Fire, turazivuze. Ni ukuri. Tubakecuye. Mana yanjye, ni ukuri ko turaseka ariko Gerageza ubwoba. Ni ukuri.